so ndabaraga tatu rero hanyuma tamupira numwe dushaka kugwa go guys na mawo kumukoza move niki gukomeze tunakuru but move ya mukataze please move ntabwo mugenda rwose ntabwo tubabona ntabwo mbahago mugenda murahagaze ntabwo muri kugenda speedy turabandikira umuvuduko mugomba no kwihuta ntabwo ari ukugenda gake muri kugenda gake cyane bikabije kandi w'imbere niwe wabaziritse okay so mugomba kugera hariya ndahera ku icumi ngere kuri rimwe mwageze hariya gatandatu ngeze kuri rimwe mutarahagera n'urwo mwatsinze gatandatu gatanu kane gatatu kabiri kane gatatu kabiri gatatu kabiri apatia manse rimwe That courage is needed. Courage in selling. If you are selling, how much money are you selling in retail weekly? Which one of you is going to be retailing? What you are going to do? You can't succeed. You need to sell also. 1-1, 2-2. You want improvement? I can join the business. Courage to change. Abantu bose barashaka impinduka ariko ntibashaka guhinduka. Ibajuti ni bande bashaka impinduka? Yes, we are here. Ni bande bashaka guhinduka? No one. Change. To change the way you think. Kuko muhange yari wenyine afatirwa ku bitekerezo bye. Utekereza iki? What are you thinking when you are alone? You are thinking about people. Wabonye cya kigo cye kinyicaye imbere. Wabonye cya kigabo gifite ibondo rya Francis. No. Think you are. Change the way you talk.
harabahura na magambo ya maganya gusa buri giye muvuga no kumvaraganya haro uraza muri training se ndumva nari yohewe change your friends nini nshuti zawe itari muri ayo klopo I'm advising you change your friends ntabwo muhuje icyerekezo ntabwo muri kujya hamwe simvuze ngo bavuge ariko bikuba the best friend kuko the best friend ni uguha advice ugomba kuba muri mu nzira imwe sasa advice nyinshi w'agaciro ni za best friend wawe so change your friend ndabona umwana wundi yabagabo bubwe tu ni ibisimba nawe ukicara ngo umugabo ni igisimba aragushuka abyaye gatatu abyaye kane ngo yewe ngo yewe ngo ujye wamwitisa ngo nakwigumira iwacu ko ataragenda se ko akimufite ngo cyamubize ukubize ariko uramufite urareba status y'umukobwa wowe na profile mujye muzitegereza ugasanga ari kuri muhazi sound ari wenyine ifoto ariko urabona ko atifotoye kuko yari yafashe posteri hari ikiramufotoye kitari kugaragara my question is umugabo wamujyanye kuri muhazi niwe bwakeye amujyanye ku gisi cyangwa bahinduranye nk'amakote bibaze ubu nta mugabo azabona umukobwa kujya ati niba ushaka umugabo jya mu rusengero bagutorere mu badiyakoni kazi ujye muri korari ushyiremo wa mukenyero w'abaririmbyi ntekereza ukuntu turere duhagaze nk'imitemeri ataka akana kakuha agashaka uko ufite icyo uri kugenda utuza gake aturi bwo uteba amaturo n'umutungo wanjye yawe reba neza nabya bisore by'ibirara by'ibihogo iyo zishaka kurambagiza kijya mu rusengero kore kandi akureba akitonda aho se uritonda washyaga we uwo bajyana muri buwate ntiyamurambagiza uwo bajyana guceza ntiyamurambagiza iyo agiye kurumbura ajya hariya definisiyo guca amazi ni iki mwarimu wizere ko reka mbibabwe guca amazi ni uko uri umukobwa utarashaka umusore akakubwira ngo sha ko wandangiye umukobwa mwiza wakubaka kandi nawe uri umukobwa ariko arakubwiye ngo umurangire abakobwa bajya bwira ngo umurangire aba yaguciye amazi abonye ko urushe kuri igihomora ariko wamundangira umukobwa mwiza wakubaka wa habit by watching your thoughts they will become your belief kuki kwiyiriza ubusa bibaho nagiye mbibaza kenshi abantu ntibambwire igisobanuro igifu kiri gukora ntabwo ibitekerezo wabiyobora ngo byemere kuko igifu gikora kitabaza ubwoba kwiyiriza ubusa rero ni ukugira ngo nujya gusenga ushobore kuwokinga yowa kavu hatagira igitwara ibitekerezo kuko iyo ubwonko bukora uranasinzira ubwo bwacu ntiburi gukora neza nanjye ndi kwigisha nkumva ndasinziriye wayi igifu kiri gukora mbere kitaratangira gukora buriya mwari muri kwiga neza cyane then what you will believe you will become your what utangire ube umugabo uvuga icyo yasubiramo utangire ube umugabo uvuga icyo yizera utangire ube umugabo uvuga icyo yahagazeho then what your habit it will become your character bizaba imico yawe usange ni ibintu bikurimo ntiwihahayika ntiwigengesera bikuri the habit of the champion ibiranga champion no kuburi mentor not everyone that is mentor no who is a mentor improve success training motivate work and inspire harura kugira ngo arashaka kumera nkawe if you are not if your work is not talking niba ikorwa byawe bitavuga then you are not mentor are you motivated people are you trained people are you successful are you improving your system, your trainings, imyitwarire yawe, ukubana n'abantu, imico yawe, uko uteye, 99% ku ijana nibyo bikugira umukire. Success yawe uzayigeraho igihe attitude zawe zizaba ziri nziza as a good leader 100%. Next level. So attitude is more important than skills. Attitude is more important than education. Avoid I know that already. Run the business as soon as possible. Avoid ikata I know that already. Ah, tajya kubyiga se buriya se byari nzanzwe niga. Harwambi ati niba ntarigisha sinza. Ati genye ne nitare banyigishe. Ni niba kwigisha.
byago nuko nabarimo bari kumwigisha basibye ati jewe ari abarimo ntago banyigisha ndiba nari kwigisha sindi buze ntabwo jewe ndi nkoko ndi kagoma niba ndigisha ndazayo narigisha sindi buze. Avoid, I know that already. Kuzugaga la kusukari kukunu musa ugabe jewe ndi kuiga. I'm learning. How you are performing the garments. Next. Motivation. Motivation comes from looking at the thing you want and realize what takes to get it. Motivasi turuka kuchinu shaka, then ukamenichopi ya utwara mkutigeyo. Ndashaka kumungari bisalichi kujamuri primeri na sekundari ukavirajisi. Ahura tandi. Ndashaka kujiri modok bisalichi bisabibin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 ib
reka tubabwire impamvu twatumye yatumye tuhitamo iri zina kuri timu yacu reka mpamagare nomade ya Arison Awe grupe yacu yitwa Lion Lion ni nkuko muyizi ni umwami w'ishyamba natwe muri business turabami characteristics za zi zintare icyambere cyo intare iri patient intare iri protective umuntu ukora muri business agomba ku protecting business company team ye ndetse na values ze cya gatatu intare iri brave icya kane intare iri fighter ari biga fighting hari impamvu icya gatanu intare iri igira courage icya gatandatu intare is a hunter icya karindwi ifite pride icya munani it's a king so niyo mpamvu twasanze rero timu yacu igomba kuba intare umwami w'ishyamba natwe turahamye muri business pawe One by one. Baje nabandika umuntu nyo guti. Ubundi nange ngwire yo meze neza cyane. I. N. Ndakuvuga kandi kuri kamera. J. Lion! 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 Whatever it takes, we must achieve! Whatever it takes, we must achieve! Whatever it takes, we must achieve! Lion! Always winner! Lion! Always winners! We are the Lions team and we invite our doctor, our pastor, he will tell you why we choose Lion. You know, lions are very strong, have no fear, attack the first, hunt intelligently, never give up. Always winner. Always winner. Yataka mbere kandi higana ubwenge ntigira ivamo ibigumamo iteka ryose iratsinda iriyuba intare iratsinda iteka Always winners. Power. Whatever it takes, we must achieve.
Determination, competitiveness. Brahias in motion group. Group 4. Turahari, turahari, tigre uzima, tigre zimbele. Aho! Non, les filles, mon objectif est Ouzima Niterambere. Avec Ouzima Niterambere, vous pouvez dire. Ouzima Niterambere, Gomba, Kurit Kwesi. Nyomba, vous trouvez au Rwanda. Avec tout fit, va prospect. Oui, États-Unis. Oui, Mahanga aussi. Naho, tu gomba au Koranese. Oui, Anse, avant de gomba. Kumwe na urumuri uko umuntu ndagomba kwifatira wenyine ariko agaba ari kufatisha abandi uri gushakira abandi nawe ukaba uri kunguka ndaribyo ndaribyo mwize none nibyo sawa sasa nenge murumba mama nsaidie kuongeza kidogo Milanese Sandrine.